Kuri uyu munsi wa none ku itariki 20 Mata 2026 Ririma hazirikanwe abarundi ubwicanyi bakoze mu mwaka w'1994, ubwicanyi ndengakamere aho mu barundi b'inkozi z'ibibi bambukaga hanyuma bakajya mu gice cy'u Rwanda, aho abatutsi barimo bagirirwa nabe cyane. Aba barundi bazaga gufasha intera hamwe kwica abatutsi batagira ingano. Muri aka gace muri iki gihugu cy'u Rwanda mu nce zegereye Uburundi cyane cyane mu majyepfo y'u Rwanda, abarundi bijanitse mu bikorwa by'ubwicanyi mu 1994. Uyu munsi none rero hazirikanwa ubugwari n'ubunyangamugayo buke bwabo mu bikorwa bitandukanye bigayitse birimo kwijandika mu kwica, cyane cyane banagaragaza neza aho abatutsi bihishe, cyane ko umututsi wese wageragezaga guhungira mu gihugu cy'u Burundi bamwamaganiraga kure, rimwe na rimwe bakaba banagusigarana ntugaruke, hanyuma igikorwa n'ubundi cyari kiguhungishije bakakigukorera ari cyo kwicwa. Abarundi kandi bazahora banengwa bamwe mu bugwari bagize burimo kujugunya abantu mu mazi cyane cyane yegereye muri izi nce, amashyamba ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye, aho bamwe mu batutsi bageragezaga kwihisha. Gusa abarundi kubera ko bagariye mu gihugu cyo hakurya bagatungira agatoki umwicanyi cyangwa se abicanyi b'intera hamwe, bakaza kwica bivuye inyuma bazi neza uwo baje kwica ndetse naho yihishe. Ririma haguye abatutsi batagira ingano, cyane cyane abatutsi bose bageragezaga kwambuka ngo bajye mu gihugu cy'u Burundi barashwishwiburizwaga ndetse bakanasubizwa inyuma vuba na bwangu, n'ubundi bagasanga umwanzi bari bahunze akabica bakabicira kurwara nk'inda. Biri mu bintu binababaza cyane abaturage bahereye muri izi nce, cyane cyane ko hahora hazirikanwa ubugizi bwa nabi, ubugome ndetse n'inyangamugayo buke abarundi bagaragaje muri uyu mwaka w'1994. Buri mwaka muri aka gace hibukwa abatutsi batagira ingano bahaguye bazira uko bavutse ndetse bazira ubusa. Hanagaruka ku kunenga bamwe mu barundi bagaragayeho ubunyangamugayo buke muri iyi myaka ya none, banafashe n'iya mbere mu kwifatanyiriza hamwe n'inyangarwanda cyangwa se abanzi b'u Rwanda ndetse n'abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Bamwe muri aba barundi kandi bagiye babisabira imbabazi, abandi bagahanwa n'inkiko zaho bakabihanirwa. Gusa ntabwo ari bose ababikoze ni mbarwa, ndetse n'ababikoze byabagizeho ingaruka nyuma y'uko bari bamaze igifungo cyabo. Nshuti bakunzi, mudasiba gukurikirana amakuru n'ibiganiro byacu. Uyu munsi ntaho tuyasoreje. Nimba uri mushyashya kuri channel ya YouTube yitwa Taifa Rwanda, ndakumenyesha ko njye nitwa Elise Taifa. Ndagushishikariza kureba handitse subscribe ukahakanda kugira ngo tujye tubana mu yandi makuru ataha. Ciao ciao.